Ndetse nanone n'imboni drama. Hari abantu benshi birahirira ngo kazi ni kazi, ngo abandi bakavuga ngo utamu wa kazi ni pesa. Ariko se ni akahe kazi kinjiza amafaranga umwana uri munsi y'imyaka 18 yagakoze, umubyeyi akishima, bitari ukwiga? Kurikira Kabutura. Urumva rero chérie, urabona nubwo bino bintu byose ari ibyawe, urumva ndagira ngo iyi finissage yose ari njye uzayikora nk'umugabo. Chéri, niyo mpamvu naguhisemo mu bagabo bose. Nari nzi ko ushoboye, ariko rero ikibazo si iyi nzu. Ikibazo kinkomereye ni umwana wanjye, amaze kunanira pe. Ni ukuri, fasha umumpanire. Ko chérie, urabona koko nshobora guhana umwana utari uwanjye bigashoboka? Umva rero Kabutura, nkubwire, ubu ngubu abana banjye babaye abawe. Nanababwiye ko bagomba kujya bakwita papa kubera ko uri umugabo wanjye. Nuko bimeze. Umva rero nkubwire, Yego. bagomba guhanwa bakamenya ko ndi umugabo mwororo. Cyane. Umva, uvuye he? Ndavuze ngo pfukama. Pfukama se vuba. Pfukama se, nta soni. Akira madamu. Niko wigize umugabo muri uru rugo? Genda unzanire inkoni mukubite maze yumire. Umva mubwire, aya majigo, aya mabinga, aya majigo nayakoramo kano kanya. Papa, rega aho nagiye ntabwo nagendeye gusa. Yasha, haguruka, haguruka. Erega ufite ubwenge nk'ubwa so, ni ukuri kw'Imana. Akira ngiyo. Chérie, mbonye nta mpamvu yo kumukubita kuko ni umwana uzi ubwenge. Ahubwo mufate umugaburire iriya nanasi, ayirya ayimare, numva hazi. Uti iki? Ni ikibazo. Ese byari bikwiye ko umubyeyi afata amafaranga y'umwana atazi inzira yavuyemo? Mumfashe twakire umutumirwa wacu. Ese ababyeyi mubitekerezaho iki? Icyo ni ikibazo gikomeye, kuko umubyeyi ushyira mu gaciro, uzi no kurera, ntabwo yari akwiye gupfa kwakira amafaranga atazi aho yaturutse, atazi icyo umwana we akora, mbega atazi inkomoko yayo. None se mu gihe umubyeyi yakira amafaranga y'umwana, inama ze hari agaciro ziba zigifite ku mwana? Urumva se aba yabaye corrompu. Ni ukuvuga ngo yabaye corrompu, ni ukuvuga ngo mbega asa n'uwahawe ruswa. Ni ukuvuga ngo wa mwana yamaze kumenya icyo twakwita côté faible y'umubyeyi, aho umubyeyi we afite intege nkeya. Ni ukuvuga ngo yamaze kubona ko umubyeyi we akunda ibintu, ko namara kumuha ibintu, namuha amafaranga, ni ukuvuga ngo nta bubasha azaba akimufiteho, azakora ibyo ashatse yitwaje ko amuha icyo ashaka, nawe amuha amafaranga.